Está muito luxo agora, quando chacou, chama com o guiche. Guarece com o gondi, mas e me fupa. O gondi me fupa chane? E me fupa chane. Cadê? Diz os amas e começa a morrer. Não, não, o gondi nhama acaba assim, a candura um egg. Mãe, a mulher vai ser na vantua, a beira, o gondi nhama na vacita. A vacita era a babai? Eh? A vacita era a babai, a vacita não, a mulher. Eh, vai a vacita, era assim. Não sei como é a vacita. Eu não sei como é a vacita. Eu não sei se você está fazendo isso. Eu vou fazer dólares que eu me dá com o Mugisha. How are you? Caiu. Are you fine? Fine? Yes. Fine assim, como você? Fine na gomuzi, né, mamãe? Não é isso, fine na gomuzi. Na gomuzi. O amor de chavios. Fine. Fine. Chaguan na fina. Na fina, na gomuzi. Anyways, o ambengo ferrozana, né, mamãe? Ini ya chu. Não, não, não.
ati mugomba kubona amatara n'inyamaswa nazo zikabona amatara kandi jenza mbona kwibaza kuba dufite undi muperezida utari we yari gushira amatara muri nyungu wahe amafaranga ari kuzivanamo business uwo wundi wawe ntago muzi ahubwo ziba abandi nabo bari gucuruza bo hijya mu bindi bihugu ntago mbazi ariko ibintu yakoze n'ibitangaza n'ibitangaza n'impamo ya muhungu n'ibitangaza ibitangaza bya tara dore abakobwa beza abantu bose nageze ikigali nsanga bose bafite amaguru biriya mbere yuko mbibuha bagiki niba ni umunezero n'aya mahoro dufite ariko kubyibuha ufite amahoro si ukazabyibuha mu ntambara ubanza nta kabenzi ntabwo ari mu ntambara ariko nta kabenzi bajya kabenzi cyane ntabwo ujya kabenzi nicyo gituma uri ikigorogoro nicyo kintu cyiza kabenzi karababyibusha sana noneko mbyibushe ntakajya uzima rero uri kunyura imbere yanjye siguyage hariya mu mashambure arabyibushe byahatashye ikibuno cyabaye ikibuno kandi kari kananutse kameze nk'akanyarugoto ariko karabyibushye amabuno menshi kanyangwa wabaye mu nkotanyi inkotanyi wabaye mu gisirikare cy'u Rwanda cyane wakibayemo ryari kugeza ryari tubwire nko kuri ayo mateka ntabwo ibyo bikureba ntabwo ufite n'umunororo ntabwo nti wasangiza abantu bagukunda ubwo mu mwanya uramba zamuzira itani ntabwo nabigusubiza ibyo ngibyo wari umusivire uri mubisi kandi nyine ndi umusivire ntaguhiye n'umugabo ntawe ufite uri aho ngaho uri kintu kiri aho ngaho kidafite umugabo kandi ufite imyaka myinshi iyo myaka ufite izagukora uyu mwaka nurangira urabigenza ute wabaye umukecuru shaka umugabo hakiri kare nangwa uzambwire nkurangire ngewe nzi kurangira abantu abagabo ako kanya biriya bintu byo gufata umuntu ukamubera umuranga ujya ubyemera ndabyemera urabyemera ibyo kuramo cyane cyane ko ngenda umukomisiyoneri neza umukomisiyoneri w'abageni cyane abandi babaranga asaba komisiyoneri ushobora guha umugabo utapfaye amafaranga kandi nawe nshobora gutanga umukobwa bataguha izindi nawe nti ntabwo utanga atapfaye amafaranga utitaye ko bazabana cyangwa batazabana wowe nk'umuranga iyo bakubwiye turiya mukobwa namushubiye mbwa ati mpeze ifaranga nje ndamukugezaho none kugira ngo ukwize umugabo ni uko wampa amafaranga kugira ngo utazaguha umugabo w'inzobe nangwa umugabo w'urukara rwiza n'ubwanwa bwiza nta mafaranga upfaye ntawe uzomubona kereka usaze aho ngaho ukabwira uti rero cyakira umugabo icyo gihe nzakubwira rero n'umubona uzampike none uko ntiwamushakira mu bukwe tukazaguha inka nanka nshaka nta famu ufite ntabwo ukeneye ntabwo nkeneye inka ukeneye nkeneye amafaranga ifaranga aho tacu tuzufata ifaranga z'inka amafaranga aguze inka tuyaguhere tegereza abakomisiyoneri bamwe n'abantu baravuga ati rero ndagushakira umugabo yamara kuvuga ati ndagushakira umugabo ukamwemerera atari urabanza ubwire iki urabanza nawe urabizi ndabanza ndebe iyo nzu nzajya isobanura abakiriya mbanze nshogongere mbanze nyinyuremo ibyo bintu ni bibi ndetse nabikora ibyo bintu ni bibi sinobikora ibyo nti wabikora sinobikora ndacu kanyo noneho naringiye kukubaza ikindi kintu uri wogeye